Mbanje kubasuhuza mwese abakunzi ba Gwiza TV ku bw'uyu mwanya dufashe mwiza turagira ngo tumenyeshe yuko tubazaniye inyigisho zigenda ku gitara acoustique. Gitara acoustique ngira ngo abantu benshi barayikunda ariko ntibabone umwanya wo kuyiga, ntibabone amasomo ku gihe, ariko tubazaniye igisubizo. Reka tubuse kugira ngo wowe udukurikiye umunsi ku munsi kuri Gwiza TV ujye ukora subscribe kugira ngo ubashe gukurikirana ibiganiro byacu n'inyigisho zacu za buri munsi zihora zinyuraho kugira ngo ubashe kuzikurikira neza. Kandi tujya mu tumiseze yuko hamwe n'ubumenyi tugiye kwa kwitara acoustic ni igihe gito cyane, amezi atatu yonyine tuba tumaze kumenya gucuranga itara acoustic ku buryo bufatika. Ayo mpamvu uyu munsi twazaniye amasomo hariho tugiye kubaha y'ibanze, kandi uko mugenda mukora subscribe muzajya muramubona andi masomo agenda akurikiraho umunsi ku munsi. Uyu munsi rero ni umunsi tujya gutangira ku isomo rya mbere, tukabigisha uko gitara acoustique icurangwa, tukabigisha ibigize gitara acoustique byose nk'uko mubibona hano imbere yanjye. Abenshi iyo mubonye mbona mutabisobanukiwe, ariko turaje kugira ngo dufatanye namwe kubisobanukirwa neza gitara acoustique ukuntu ikora n'uko icurangwa n'ibiyigize byose muri rusange. Gitara acoustique ibice biyigize muri rusange kugira ngo mubashe kumenya ngo gitara acoustique ifite ibice bingahe, ese ni ibihe tugiye kwiga, ni hehe bacurangira, turagira ngo tubamare amatsiko mu by'ukuri. Gitara acoustique nk'uko mubibona ifite ibice byinshi cyane, ariko hari iby'ingenzi kuri yo ngira ngo mbarangire. Nk'uko mubibona igice cya mbere ngira ngo mbereke ni iki kiri hano, umutwe wa gitara acoustic ngira ngo murimo murawuruzi kandi udufasha byinshi cyane. Mu bintu umutwe wa gitara acoustic udufasha ko byibura ariho habarizwa izi regaraje twifashisha turi kuregera gitari acoustic. Ngira ngo muraziruzi uko ngenda nzikoraho izi regaraje za gitari acoustic. Ariko igitari mu by'ukuri igira n'igihimba, ariko igihimba nk'uko mubibona ni iki? Igihimba cy'igihimba cy'igitari acoustic. Iki gihimba kidufasha byinshi cyane, ngira ngo badukurikiye namwe mufashe kuyitegereza neza. Iki gihimba kidufasha byinshi cyane, ngira ngo mubibona kidufasha mu byinshi cyane. Noneho ikaza kugera na bafure, twita bafure. Iyi ni bafure y'itara acoustic. Ushatse kuvuga ngo ibyo ducuranga byose, ibyo dukora byose, amajwi twifuza ducuranga asohokeramo hano. Cyangwa muraharuzi, amajwi yose asohokeramo hano. Uko ducuranze amajwi asohokeramo ahangaha kugira ngo tubashe kuyumva, tukumenye ducuranga iyo ari yo. Mwumve uko amajwi asohokera muri iki gihe cy'ahangaha aricyo twita bafure. Ngira ngo rero tukimara kubona ibi bice bitatu by'ingenzi, umutwe, igihimba na bafure, aha muruziho utuntu tumeze nk'utugozi mwa tubona. Iyi migozi nk'uko muyiruzi ni itandatu, umwe, ibiri, itatu, ine, itanu, itandatu, itandatu. Nk'uko mubiruzi ntabwo iyi migozi ingana. Uwa mbere utangira aha, uyu ni muto cyane. Uko tujya tuzamuka igenda isumbana mu bunini, umuto muri yose ni uyu, umunini muri yose ni uyu nguyu. Kandi iyi migozi, buri mugozi wose ufite uko witwa mu manota. Uyu mugozi wa mbere nk'uko mubibona, uyu nguyu ni mi. Ukurikiyeho ari na wa kabiri, ngira ngo murawuzi, wa kabiri ni si. Ukurikiyeho wa gatatu, ngira ngo murawuzi nawo, uyu witwa so. Uyu ni so. Ukurikiyeho wa kane, nawo ngira ngo nguyu murawuzi, ngira ngo murawuzi aho uherereye, witwa re. Yes, twagiye. Ukurikiye wa gatanu witwa ra.
kurya wa gatandatu nawo witwa mi. Bishatse ngo uyu mugozi wa gatandatu witwa mi n'uwa mbere ukitwa mi. Ariko nkuko mubibona uyu wa mbere no kubyitiranwa wo kuvuga kajwi ko hejuru. Uyu wa gatandatu nawo witwa mi ariko akavuga ijwi rigenda ku biryo hasi. Ngo murabyumva. Muri make rero imigozi nkuko maze kwibereka niyo dufasha gucuranga itari yacu acoustic, kandi uwo mugozi ufite inota ryawo, umugozi ufite inota ryawo nkuko mwabibonye. Byumvishe yuko imigozi yacu igenda ivuga ku buryo butandukanye kandi bigatanga ijwi twifuza. Usange amanota yo dukoresha kugira ngo tubashe kuyacurangamo indirimbo zacu ni amanota arindwi: do, re, mi, fa, so, la, si. Aya ngaya iyo tuyahuje tubasha gucurangamo indirimbo nyinshi cyane, tubasha guhimbaza Imana kuko ngira ngo umuziki tuwukunda turi benshi. Kire kuzadukurikirana isomo ryo gutaha ubwo tuzaza tubigisha n'amanota tumaze kuvuga tukabigisha kuyacurangira kuri imirya yacu ya gitara acoustic. Bye bye.